Havamana urikureba uriya mukobwa uri kugenda nkaho yishingikiriza Leta Zunze Ubumwe za Amerika uriya mukobwa ndashaka kumwepevera njyenyine ariko sinzi niba bizanakona ariko mani mujye mureka tuvugishe ukuri urabona ziranje ubwo nari amacapati biri gutanga muri karitsiye arizo zizatunga uriya mukobwa uziranye n'abastari n'abahanzi b'ibyamamare ariko mani wakiturije ku njye niyizi niyizeye uriya mukobwa njye nzamwepevera wemereza iminsi ibiri gusa mani aha ntabwo Erega mana nitinye itarungurutse. Aha, ari ubwo warunguruka ijisho bakarikuramo cyangwa bakarimena. Tanaga nabirenze ngiye nzamwipevera. Wemereza iminsi ibiri gusa wabonye isubiye cyane. Okay, tuzagera yo zamwisho. Uite, bam. Tu vugane. Ari cum anuzi nici sipșe, mă simt mă mișing. Vă vor asun fit. Vă sunt nici mișing. Ai urmă atu mungira na ima. Tranhandu. Ah, nu ari gaje. Ah, nu trebuie cu piteri tiede. Ah, nu trebuie cu gama bucu. În agun vișu, mă rei vere. Ok, gai hanga. Ne mangu. Rosu un sip. Pentru că ari vocaia. Vă zic. Na ari, na ari. Ne mangu sip. Fini ne hanga. Ne bzi hanga. Ne le voi u. Voi tu sip jos. Lasă acum fasha ca gari înge. Cura monuma. Ne minuti viri yonin. Nu am văzut cum a fost. Umva impamvu nkubajije gutyo umuntu utereta sister urumva ni umuntu uworoheje azana vewiti pose nibyo ushaka kumbwira nanjye benzi yanjye nayisize hano haruguru nayegetse ku gikuta ari hano haruguru ntugere ikibazo njyewe nuko nabonye nyine amaparikingi yanga ari kugenda ngora bitewe n'ukuntu tuba twagiye dukora ibintu birenze nayisize nyegetse hano haruguru ku gikuta ariko ntugere ikibazo wowe munshi turi aze mubwire ni gute se imodoka yagiye ko kugikuta kandi ifite amapine ane aka no na amaparikingi yanga amaparikingi yanga urayobe mane bura niyo mpamvu nakoresheje serenge yo kwegeka kugikuta bura ntago meze nk'umuntu waparitse kabisa sakwe hano mu byatsi koko wambwira ngo waparitse mwana ahubwo se plaque yawe ni kangahe ngiye kuyikurira kujya abantu batayikoborira aka nayisizaho umujangwe ntugire ikibazo araza kuyireba ntugire ikibazo kuri ibyo ngibyo kabisa wabona nawe ugiye kutubera nka Mico the Best reka kagira inkuru nawe yaje hano se ejo bundi yaraje hano azana n'igare aza risunika ryari rye se ahubwo ngo ni ryo papa yamugure ngo ajye arya w'umunyenga ese Mico the Best ko numva ngiye kumugabira agakunga ka moto ndamuhereza moto uzi ko agiye kumbera ka wa muntu wo muri Active ugera azamuka ka moto ke kakazima kugira sister aze mubwire gusa ariko ntaremana ngiye n'indi gihe uzabona nikoraho kugira sister aze sha Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
Muje mwikweze mwikweze. Babona ari igare. Mose mwa. Nurangiza gupanga na sister sura makarifti kanje zireme. None sugiye namaguru warwara bibembe cyangwa wapfa. Cyana namaguru. Ahubwo simva. Sister wawe sundi ararimo gukora iki? Hari byo yari kuganira na Bruce Melody kuri ndimbo yitwa Nise. None sugwa ngubwo n'urwo rwego sister wagezemo. Mubyumva. Gahambi. Kabana yo ufite akasuzugo. Bite bro. So. Urashakira iki? Shaka kumara ushobora kuba wanansuzugwe ahari. Vango, ushaka ko tuganira ku bintu bya business, uba ufite umwanya wakicara tukabiganira. Ariko ntunyerereze. Wa nugira ikibazo ricara tuganira. Twagiye tubana nabo. Kandi ngo ushaka kungirisha filime yawe, gusoma indirimbo yawe niki nifashe kwa kumurisha. Kwa mwenye mbikora byose ndi umuhanzi ndi n'umukinnyi wa filime ibyo byose ndabikora nda directing mu filime menshi muri kino gihugu kandi ndi n'umuhanzi abo sinzi impamvu utanze kwezi aba we ndi umuhanzi ndi n'umudirector wa filime bakwita nde ko ntakuzi kandi ndi mu bantu bazanye n'abahanzi izina ryo banze ryanjye Gerenade wanguke Gerenade uvuze ngo nese ntawe utanze nge nitwa Gerenade n'iryo zina ryanjye by'ubuhanzi ahubwo sinzi impamvu utanze Natewe sinabimenye. Grenade, producer wawe ninde? Producer. Kuzina producer benshi namuga. Producer wanje afite n'izina rigoye. Mhm. Producer ntago ujya wumva indirimbo itangiye, kujya kumva mu kumva mo. Ere! Wowe ni producer wanje. Okay. Ese ninde wakuyoboye hano? Ko nakuzi nsanzwe nkubona. Njewe se. Mhm. Nuvuga ngo. Ndakubona ari mu isantere hano kuko ari mantasiyo niho nkunda guparika veyiti yanjye ntabwo wambona mba ndi mu birahure by'umukara niho nkunda guparika akaveyiti kanjye niho nakubonye rero ya ndayifite ariko mu minsi yashize twerereye umusista muri aniveriseri nambwiye atakiraga kado witwarire ngiye ndemera abahanzi bundi ngiye ndemera abahanzi ku muntu wangezeho ntabwo agenda uko yaje mbese ngura akabugati Maje kukagura ko nakunda shaka guhana to the best. Ibintu byo kwirwa nyonga amagare. Ngombwa utazana gutuka. Ndashaka kumuremera na wa mungo muri active ugera ahantu afata ka moto kagera ahantu kakazima. Nawe ndashaka kumugurira akantu ka moto gatinda. Ariko reka narakubwira. Ndabona wigagaje byatari. Wajya ngo nawe naje gusura. Harya ndi banye. Eh bebe. Ah ariko ndi. Uzi ko wambwiye ko wakinye muri filme. Wakinye muri filme ngo nyishake nyinze kwireba. Njye nakinnye muri filime iri guca ibintu muri na mujyi wa Kigali. Nako no mu Rwanda hose yitwa Stivali. Ndafuye. Yenze Stimade. Stivali baho? Aje ni Stimade. Ni Stimade. Yera n'uko mba bimenya bitewe n'amaproje mba mfite ariko muri Stimade yara niho nyina bwo njye nakinnye muri Stimade. Nasi ko abantu bose bakina mutuziranye nkaba ntakuzi. Abambonyemo. Sawa afite. Hari ahantu mu cameraman arimo gushutinga ahantu mu gakaritsiye urumva? Ahindukiza kamera ariko bishobora kuba byaramucitse nanjye nshutingamo aho ngaho niho nakinnye sibo ntabwo wambonye umuntu uhagaze ku ipoto yambaye imyenda y'imikara kamera yarayicitswe aramucitinga da cyakoze ndumva narakinnyemo njyewe bandi n'icyamamare naho twasuye n'ibyamamare birabahindura ubuzima ego cyakoze ndumiwe nta n'indi se ugize ukinamo basi nakinnye mu nkuba y'ingore part 1 ndetse gato ndaje umbwire filime neza nkuba nkuba y'ingore Okay. Ariko njye ndarenze. Bro. Bro nkamubwire. Wee. Ese ya filime umbwiye ko nayishatse kamara nayibuze. Banjye tubonye intare y'ingore. Ah, n'ubundi ariko ni intare y'ingore nakinnyemo. Ahubwo nuko wenda utabyumvishe neza kabisa. Ariko ibyo byose tubyihore bibaze. Aya mafilime yose wakinnye cyangwa n'izindi uzi wowe warakoze. Ni iyihe televiziyo zica? Uca se ko nabeshye byinshi mvuge ko ari RBA ugize ngo iki ha nshaka kwikuririza riba ariko so wabeshye Sibo TV ra oya ariko Bruce Melody ya mamba magaza abwira kamubwira ko ntayibuka yesu we umva
ntago nyine ndi kubyibuka neza kuko ifite izina rirambuye cyane ririmo za saa nyinshi ariko ninza kwibuka ndakubwira ariko reka mubwire ibyo twavuze byose tubyigurire sibyo ahubwo se filime yawe iri ryari unanjye uzansoremo nirire hiti ibyo byo ntubigireho ikibazo ni ukuvuga ngo wowe nuza kwemera ibintu kimwe mu bintu byanzanye hano sibyo nuza kubyemera ngewe ndaguhindurira ubuzima urumva tandeba gutya ndaguhindurira ubuzima kabisa wowe nuza kwemera ikintu ndi buze kugusaba cyatumye ngenza ngaha filime ya mbere tuzakora tuzayisohora Las Vegas muri Amerika tuyifashijwemo na Hollywood aho urahazi se wow yego kumaranye shaka usumva nabyanga maze nawe imana yandemeye we maze mise were bane utibeshya n'inkiye kabisa nige imana akuremeye ntibutibeshya ahubwo dupanze ubukwe ryari ahubwo icyo ni cyo kintu cy'ambere tugiye gupanga ahubwo gifatika shano kuri maze no kuri tubipange kandi tubinononsore kandi tubyemeranyijwe ahubwo se gahunda y'uko tishyize ryari aha niko bimeze kabisa tugomba kuyinononsora mu bihe biri imbere nka nyuma ya aha tugomba kubinononsora ndaza kukubwira no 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 abana baruhimbinyenga bifere barabica ni kuri nyuma baktobore ese ko bekora amari minota ibiri uko maze amasaha 50 wabana bangaho kumara iki hano ese mwari ni yavye witwambwiraga yasaza avuga igare n'umusazi mu isante twese turamuzi yasaza avuga igare rwose iki kigare gikomeye cyo ngenda ku igare none se urajya Kenya ngitwarire oya nta musazi utunga igare n'undi wariza nyinjire kiraho ngaho urandemeye urandemeye komane ndi kumva bari gukunuganwa muri karitsiye ngo ubujugu bwawe burashiririye n'ubucakwati bwawe burimo imisenyi ntutitonda leta iragutwara wumvishe ibyo nakubwiraga burya abasazi baramenya nuko ari babiri n'abasazi umwe asaza avuga igare undi asaza avuga injugu sha muraba sazi kwe abasi bintu bari kuvuga bari kubikoreho ubundi ngo ah umva nimwegende usige ndabyitaho okay no no Ha, agomba uzashaka umushiki wawe. Bana nk'abagabo.